batagira ngo ndatwite nya n'ubava ngo ndatwite. Mani nabite. Ni byiza. Umeze neza? Yego. Ngo bajya bavuga ngo uratwite. Niko bimeze ariko. Ubekambara bayigute. Oya bamaze iminsi babivuze ati mani natwite. Ase bifa. Biva ko navuze ngo ntugiye kuba mpagaritse gukora mu bito gatoya. Ariko. Nero maze n'ibindi byose. Wabashyize muri confusion niyo mpamvu bafata icyemezo cyo kuvuga ibintu nk'ibi. Wowe wundi ni iki kintu cyabiguteye tubwize ukuri n'ubwa mbere ugiye kubivuga? Oya nta nubwo ngiye kubivuga. Kubera ko kugeza ubu ngubu ni impamvu zanjye zihariye. Ni igitekerezo nagize nkigeza kuri management nyuma barabyakira nabo ariko ntabwo impamvu zanjye ndashaka kuzishyira hanze. Ariko irahari. Of course irahari irahari. Ufite abafana batari bakeya. Baza mbere yuko mbere yuko ugira impamvu zawe bwite ugomba kubaha abafana nabo ukabamenyesha kuko niyo mpamvu wabibabwiye. Baracyari mu gihirahiro niyo mpamvu bazana ibihuha ngo uratwite ugize gute. Wababwije ukuri. Ukuri nyine nuko uko byagenda kose ibintu byose bibaho kubera impamvu. Mfite impamvu zanjye zabiteye ariko kubera ko mbakunda cyane kandi mbazirikana hari igihe kizagera nkazishyira hanze. Ntabwo management irimo? Oya. Mu mpamvu zabiteye? Oya, nta hantu bihuriye habe na gato. Ni impamvu z'ubuzima bwawe? Yes, ni ku giti cyanjye. Bijyanye n'ubuzima bwawe? Ubuzima bwanjye ushatse kuvuga iki? Niba uvuze ubuzima bw'umuntu. Nese ubona bizagufasha mu muziki marina? Yes, of course, urumva nagiye kubitekereza hanyuma icyo gitekerezo nyishyira mu bikorwa nabanje kureba ko bitazanyafekta cyangwa mu kazi kanjye. Umuhanzi akenshi agirwa no gukora amakorabo cyane cyane ari international, hariho gukoranya na Harmonize wenda ari kuzakora n'izindi. Hari n'indi mufite hano z'amakorabo. Abo mwakoranya amakorabo bo bazemera ko indirimbo zisohoka ari audio gusa? Urumva nimba management yemera gushora amafaranga yayo kugira ngo nkore ibikorwa byanjye yarabyumvishe, ntabwo twakoranye amakorabo bashobora kutabyumva. Ukomeje gutsimbarara ku kutavuga impamvu zawe. Ariko nayo hari abavuga ibintu bitandukanye ku ibyo ngibyo. Wowe wababwira iki? Ikintu nababwira cyo ni uko ukuri nyako nagushyize kuri Instagram yanjye, kuri YouTube nafashe video ndayipostinga. Rero ibindi byose bavuga nigeze mvuga muri video ntago ari byo, ni amagambo n'ibihuha. Ntago twite, oya ntago ntwite, ntago byashoboka. Hanyuma uvuye Kampala. Yego. Wakoze igitaramo cya mbere hanze y'u Rwanda. Experience meza gute? Byari ibintu byiza cyane, nagize experience nziza kuko nahuye n'abantu batandukanye, abahanzi bo muri Uganda bakomeye harimo ba Palaso, ba Kenzo, ba Wakibenda, Rabadaba ni benshi benshi bari bahari bafiye. Nagize chance zo gutumirwa, nakoze show live kuri NBS ya Uganda, ni televiziyo ikomeye cyane. Nakoze show nziza biba bishyushye. Ikindi nahuye n'umumodo wa mbere muri Tanzania nawe yari yatumye mu icyo gitaramo, nahuye na Chameleone, nahuye n'abantu benshi bakomeye. Uvuye Kampala hari imyigaragambyo yo gushaka ko Bobi Wine arekurwa, wayibonye gute? Ehe man, biba bimeze nka filime. Yes, ni ibintu ureba ukavuga ati se ndarara muri iki gihugu cyangwa ndare nashya, ariko nuko nk'umuhanzi ko ari umuhanzi mugenzi wawe kandi nabarimo na benshi mu bahanzi bo muri East Africa barimo gusapotinga Bobi Wine, wowe uvuyeho nta kintu ukoze cyo kumusapotinga? Oya. Rero nagiye mu kazi nyine nakarangije ndataha. Wakoze akawe. Ariko hari amakuru ahari yo ku indege yabasize kubera imyigaragambyo. Yes, twamisinze flight last night kubera imyigaragambyo, ibintu nyine byadogereye mu mujyi. Noneho tugeze muri highway imodoka nayo birapfuye, turi kuri uwo moto, turi gushaka inzira zapfanya kugira ngo tudahura n'ibyo bibazo by'amasasu. Indege iradusiga. Indege birangira ibasize deni muje mu iki gitondo. Nicyo wabwira abafana bawe noneho aka kanya dusoje? Kugeza ibi kintu nababwira abafana ni uko nabibutse cya mbere ko mbakunda cyane kandi mbazirikana. Ikindi ntabwo naretse umuziki nk'uko bari kubivuga, kuko n'ubu ngubu aho mvuye mu muziki, mvuye gukora akazi. So video ya Karibu rero igiye gusohoka mu masaha make cyane, bayitegure kandi ndabizeza. Ya ari nayo ya nyuma. Kugeza ryari? Kugeza igihe runaka ntarasohora hanze. Ariko tubwije ukuri, ni igihe kingana gute? Ni umwaka, ni amezi atatu, ni ukwezi kumwe? Simbizi. Yeah, ariko ntabwo ari igihe kirekire cyane, ariko nyine ni igihe nafashe. Hari n'abavuga ko ibi wabikoze kugira ngo abantu babe bagushyizeho tension, none asohora video ya Karibu abantu bazayireba. Of course basanzwe ari video zanjye, ariko sinzi ayo ni amagambo, ni ibihuha nyine nk'ibindi byose. Marina urakoze cyane. Nawe urakoze.